Nitwa Ingabire Clarisse, mfite imyaka 19, mvuka mu karere ka Nyamagabe. Mvuka mu muryango w'abana batanu, abakobwa batatu n'abahungu babiri. Ndi imfubyi kuri papa kuko yitabye Imana mfite imyaka 9. Mbana na mama wenyine kandi ni njye mukuru. Twari tubayeho mu buzima bugoye, dukennye kandi mama nta kazi yagiraga ndetse agakunda no kurwaragurika. Naje kuva mu ishuri ngeze mu mwaka wa 6 kuko nabuze ibikoresho na minerivari. Ku bw'ibyo bibazo nahuye nabyo sinigeze ncika intege muri ibyo bibazo. Mama yampaye 3,000 ntangira gucuruza ibintu byoroheje by'imboga, nkabona inyungu nkabasha kwita ku muryango wanjye. Naje kubona inkunga yatuvuye twiyubaka, mbasha kongera ibyo nacuruzaga ngakemura ibibazo byoroheje nko gusana inzu y'iwacu, gushaka ibikoresho by'abana banjye bigaga no kuvuza mama. Naguzemo amatungo magufi, nguramo ingurube n'ihene 3 ndetse nkanizigamira. Nkakomeza no kwiteza imbere, aho bigeze ubu ndi umukobwa w'icyitegererezo ubasha kuyobora abandi bakobwa tubana muri koperative, bagira inama y'uko bakwiteza imbere bakivana mu bibazo. Ubu ntawabasha kunshuka kubera ko nihesha agaciro, mparanira kubo nzaba ejo hazaza. Murakoze.